Twiga Kinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Kinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Ndabasuhuje abanyeshuri mu mwaka wa mbere. Uyu ni umwanya wa gahunda ya Twiga Ikinyarwanda kuri radio. Idativa umwarimu wanyu w'Ikinyarwanda kuri radio. Nizere ko abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu bari hafi kugira ngo babafashe. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza mbaha kugira ngo mubashe kwiga neza. Bana muriteguye? None se mwakoze umukoro nabasigiye ubushize? Nizere ko mwese mwawukoze. Nyuma y'isomo muze kuwereka umuntu mukuru muri kumwe kugira ngo abakosore. Ese muribuka inkuru nabasomeye mu isomo ry'ubushize? Ni iyihe nkuru nabasomeye ubushize? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe umutwe w'inkuru twize cyangwa uvuge mu ijwi riranguruye niba nta muntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Inkuru twasomye ubushize ni ibyiza by'iwacu. Ndizera ko muyibuka. None se ninde watubwira icyo inkuru ibyiza by'iwacu yatwigishije? Ngaho ongera ubwire umuntu mukuru muri kumwe isomo twigiye mu nkuru ibyiza by'iwacu. Murakoze cyane bana. Mu nkuru ibyiza by'iwacu twizemo ko ishyamba ridufitiye akamaro gakomeye. Bimwe mu byiza by'ishyamba ni uko riduha inkwi zo gucana, ibikoresho byo kubakisha, imbaho zivamo ibikoresho bitandukanye, umwuka mwiza duhumeka n'ibindi byinshi. Bityo rero bana, murumva ko atari byiza kwangiza ishyamba, sibyo se? Twiga Ikinyarwanda. Babyeyi, inyuguti tugiye kwigisha abana muri iki kiganiro iboneka mu gitabo cy'Ikinyarwanda cy'umunyeshuri kiri kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning. Niba ushaka kugikuraho wakireba ukajya ku rupapuro rwa 72 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho ntugire ikibazo, urabasha gukurikira no gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe twitegura. Ngiye kubasomera agace gato ka ya nkuru yacu yitwa ibyiza by'iwacu. Hari ibibazo nza kubabaza nyuma, niyo mpamvu rero mbasaba gukurikira mwitonze. Reka ntangire mbasomere. Iyo uri mu mpinga y'umusozi wacu, ubona ibibaya biteyemo umuceri n'ibisheke byinshi bagemura mu ruganda rukora isukari. Iyo tuvuye iwacu tujya gusura Masenge Mariya n'ababyara bacu Yuriya na Yona, tunyura mu kabande aho abahinzi bahinga ibijumba n'ibikoro mu mayogi. Bana mwakurikiye, ngaho nimusubize iki kibazo. Iyo tuvuye iwacu abantu tujya gusura bitwa bande? Ngaho bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe, kandi niba ntawe wavuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye.
nimutega amatwi igisubizo. Iyo tuvuye iwacu tujya gusura Mariya, Yuriya na Yona. Ngaho bana nimumfashe dusubiremo twese ayo mazina. Nimutega amatwi nyababwire nyabibutse. Mariya, Yuriya, Yona. Ngaho twese tuyasubiremo. Mariya, Yuriya, Yona. Ngaho namwe nimuyasubiremo mwenyine. Ni byiza cyane. None se ba, ni irihe jwi muri kumva rigaruka kenshi muri aya mazina? Ni byiza, ijwi rigaruka kenshi muri aya mazina ni ya. Uyu munsi rero tugiye kwiga ijwi rishya ya. Ndasubiramo ya. Twese dusubiremo ya. Twongere dusubiremo ya. Ngaho nimusubiremo mwenyine. Murakoze cyane. Ubu noneho nimureke dukurikizeho gushaka ingero z'amagambo yumvikanamo ijwi ya. Reka mbahe urugero. Mutega amatwi. Ikiyaga. Ndasubiramo ikiyaga. Muri iri jambo ikiyaga harumvikanamo ijwi ya. Ngaho rero namwe mutekereze ku yandi magambo yumvikanamo ijwi ya, muhite muyabwira umuntu mukuru mwegeranye uri kubafasha kwiga. Niba kandi ntawe mwayavuga mu ijwi riranguruye. Bana ndizera ko mwese mwabonye ingero z'amagambo yumvikanamo ijwi ya. Mu ngero z'amagambo mushobora kuba mwabonye yumvikanamo ijwi ya harimo uruyuki, yobu, umuyaga, ibirayi, ibuye. Mushobora kuba mwabonye n'andi menshi. Twiga Ikinyarwanda. Reka noneho dukora imigemo irimo ijwi ya. Mu gukora imigemo turifashisha inyajwi twabonye. Izo nyajwi nizere ko muzibuka. Izo nyajwi ni i, u, o, a na e. Ngaho nimuzisubiremo mwese. Mureke rero mbahe urugero rw'umugemo. Ndafata inyuguti ya ya, nongeraho inyajwi i, mbona umugemo yi. Reka nsubiremo umugemo yi. Reka dukomeze dukore imigemo ikurikiyeho. Ya nitwongeraho u. Turabona uwe mugemo ye mwiba. Turabona umugemo yu. Dusubiremo yu. None se nidufata ya tukongeraho o, turabona uwuhe mugemo? Turabona umugemo yo. Dusubiremo yo. None se ya nitwongeraho a, turabona uwuhe mugemo? Turabona umugemo ya. Dusubiremo twese ya. Noneho mwenyine nimukore umugemo wa nyuma. Mufate ya, mwongereho e. Murabona uwuhe mugemo ye mwiba? Nizere ko mugemo mubonye ari ye. Murakoze cyane. Imigemo rero twabonye ni yi, yu, yo, ya, ye. Tuyisubiremo nanone. Yi, yu, yo, ya, ye. Ngaho muyisubiremo namwe mwenyine. Murakoze cyane. Yemwe ba,
Uyu ni wa mwanya dukinamo ka gakino kacu ko kurebesha ibikumwe hejuru cyangwa se kubirebesha hasi. Nkuko bisanzwe nzajya mvuga amagambo rimwe rimwe ari nako nkoma mu mashyi kugira ngo numvikanishe neza amajwi ari muri buri jambo. Nyuma yaho ndasubiramo ijambo vuba. Nzajya ngusaba gukurikira kugira ngo urebeshe ibikumwe hejuru mu gihe ijambo mvuze ryumvikanamo ijwi ya. Ariko mu gihe uzajya wumva ijambo mvuze nta jwi ya ryumvikanamo, ibikumwe byawe ujye ubirebesha hasi niba hari umuntu mukuru muri kumwe ashobora kugufasha. Ngaho nimureke dutangire. Ijambo rya mbere ni ikiyiko. Ikiyiko. Ngaho nimuhitemo aho murebesha ibikumwe byanyu. Bana mwabirebesheje hejuru se cyangwa hasi? Ndizera ko mwese ibikumwe byanyu bireba hejuru. Impamvu ni uko mu ijambo ikiyiko turumvamo ijwi ya. Ni byiza cyane bana. Dukomereze kuri indi jambo. Ijambo rikurikiyeho ni igitiyo. Igitiyo. Ngaho nimurebeshe ibikumwe byanyu hejuru cyangwa mubirebeshe hasi. Ibikumwe mwabirebesheje hejuru se? Ndizera ko ari uko mwabikoze. Nibyo koko ibikumwe byacu birareba hejuru kuko mu ijambo igitiyo harumvikanamo ijwi ya. Ijambo risoza ni akarabo. Akarabo. Bana, ngaho nimuhitemo aho murebesha ibikumwe byanyu. Mwese se ibikumwe byanyu birareba hasi? Mu ijambo akarabo nta jwi ya twumvamo. Niyo mpamvu ibikumwe byacu bireba hasi. Bana mwese mwese ndizera ko mwabikoze neza. Ngaho nimwikomere mu mashyi. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere. Bana, uyu ni umwanya wo kwandika inyuguti ya ya. Turaza kwiga uko bandika inyuguti nto n'inyuguti nkuru. Mbere yo kwandika, ndashaka ko buri wese yiyegereza ikaramu n'urupapuro cyangwa se ikaramu n'ikayi bye. Ndabaha akanya gato ko kwitegura, hanyuma dutangire. Bana, buri wese yegereje ibikoresho bye, muriteguye mwese? Ni byiza cyane. Ngahoro nimutega amatwi, mwumve neza uko twandika inyuguti ya ya ntoya. Bana, iyo wandika inyuguti ya ntoya, uca akarongo kaberamye kareba iburyo, hanyuma ugasubira hejuru, ahateganye n'aho watangiriye. Ugaca kandi karongo kaberamye kareba ibumoso, gahura na kamwe waciye mbere, ukagakomeza ukakamanura, hanyuma ukagahetera ibumoso. Murakurikiye? Nimureke rero tujyane, nimufate amakaramu yanyu, hanyuma dutangire. Tugende dutangire. Fata ikaramu yawe, yifatishe ku rupapuro, ca akarongo kaberamye kareba iburyo, hanyuma usubire hejuru ahateganye naho watangiriye, uca kandi karongo kaberamye kareba ibumoso, gahura na kamwe waciye mbere. Nibimara guhura, ukomeze ukamanure hanyuma ugahetera ibumoso. Bana, ndizera ko murimo mubikora neza. Ngaho rero nimureke twongere. Fata ikaramu yawe, yifatishe ku rupapuro, ca akarongo kaberamye kareba iburyo, subira hejuru ahateganye naho watangiriye, uca akarongo kaberamye kareba ibumoso, gahura na kamwe waciye mbere. Nibimara guhura, ukomeze ukamanure hanyuma uhite ugahetera ibumoso. Niba warangije, ngahere ku muntu mukuru cyangwa umuvandimwe wawe muri kumwe arebe ko wabikoze neza.
Ni byiza abana ndizera ko mwabikoze. Uyu ni umwanya wo kwandika ya inshuro nyinshi ku mapuro no mu makayi yanyu. Nimurangiza kuzandika muzereke abo muri kumwe. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Bana mubikunde mukiri bato. Dusomere ku ishuri no mu rugo. Bana, ubu noneho tugiye kwandika inyuguti ya ya nkuru. Gaho nimutega amatwi mbasobanura uko tubigenza. Iyo wandika inyuguti ya ya nkuru, uca akarongo kaberamye kareba iburyo, ugasubira hejuru ahateganye n'aho watangiriye, ugaca kandi karongo kaberamye kareba ibumoso, gahura na kamwe wari umaze guca. Iyo urangije, uca kandi karongo kagufi gahagaze, gafatiye aho utwo turongo tubiri twa mbere twahuriye. Abana, ngaho buri wese nafata ikaramu ye maze tugendane. Fata ikaramu yawe yifatishe ku rupapuro. Ca akarongo kaberamye kareba iburyo, hanyuma usubire hejuru ahateganye gato n'aho watangiriye. Uca kandi karongo kaberamye kareba ibumoso, gahura na kamwe waciye mbere. Nyuma uca kandi karongo kagufi gahagaze, gafatiye aho utwo turongo tubiri twombi twahuriye. Nimureke twongere twitoze kwandika ya nkuru. Fata ikaramu yawe ifatishe ku rupapuro, ca akarongo kaberamye kareba iburyo, hanyuma usubire hejuru ahateganye gato n'aho watangiriye. Uca kandi karongo kaberamye kareba ibumoso, gahura na kamwe waciye mbere. Ubundi uca kandi karongo kagufi gahagaze, gafate aho utwo turongo tubiri twombi twahuriye. Bana, ndizera ko murimo mubikora neza. Reka nanone mbibutse ko mu gihe muri kwandika amazina yanyu, mugomba kujya muyatangiza inyuguti nkuru. Sibyo se? Ngaho rero nimwandike ya nkuru nyinshi ku mpapuro zanyu cyangwa mu makayi. Nimurangiza kuzandika, nazo muzereke abo muri kumwe. Reka mugiye muri kuzandika, mbashyiremo aka karirimbo murushaho kubikora neza. Ababyeyi bari mu bayobozi, inshingano yanyu muyimenye. Tube hafi buri gihe, dusome kenshi tumenye byinshi. Muhore muduha urubuga rwo gusoma, bizadufasha mu buzima. Mume urubuga some. Abana, nizere ko mwarangije kwandika ya nyinshi nk'uko twavuganye. Kuko ro mwabikoze neza, reka mbahembe aka karirimbo. Abana, uyu munsi rero twize ijwi ya no kwandika ya. Mwabyishimiye? Dutega amatwi umukoro. Ngaho rero muze kwandika inshuro nyinshi ya migemo twamaze kwiga ariyo yi, yu, yo, ya na ye. Muyandike mu makayi yanyu. Nimurangiza muyereke abantu bakuru muri kumwe cyangwa abavandimwe banyu kugira ngo babakosore. Ku bafite ibitabo, musome imigemo, amagambo n'intero birimo inyuguti ya ya, musanga ku rupapuro rwa 72. Mwakora kandi n'ibindi bikorwa byo gusoma no kwandika inyuguti ya ya biri ku rupapuro rwa 73. Nizere rero ko buri wese aza gukora neza uwo mukoro, sibyo se? Mwibuke ko tuzakomereza kurindi somo. Ntihazagire rero n'umubura cyangwa se ngo akererwe. Buri wese azajye aba yateguye ikaramu naho kwandika. Buri wese kandi azajye aba afite igitabo cye cyo gusoma niba gifite mu rugo. Buri wese kandi azajye aba ari kumwe n'umuntu mukuru ushobora kumufasha kwiga neza.
ngaho mukomeze kwitwara neza no kuba abanyeshuri beza. Mukomeze kuguma mu rugo. Mukomeze kwibuka gukaraba intoki mukoresheje amazi meza n'isabune. Babyeyi, namwe turabakangura gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Nimumfashe kandi dushimire UNICEF yaduhaye uburenganzira bwo gukoresha uturimbo twiza mwumvise muri iki kiganiro. Yarakoze cyane. Naho ubutaha. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somo Menye. Kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somo Menye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga, some.